kubyaye wasanenye ko yarakuzananye Yesu cyakanyuzana kugama imvura bigahwaniramo inanga so yagutayeho we na papa Jibuzaza imbaraga abashizo yaza kuba yarazijyanye mu murima akajya guhinga ereguru wa nyoko kuko yaza kuguru wasko wari kubuza ubwenge akwiye minerve tabonetse niyitaraho ngaho ndamujimu bya corona gara amafaranga Giant TV show Mama bega babyeyi bananiranye amasomo yatangiye sindajya ku ishuri papa araho arasamye mama araho arasamye mundu bungu bambyaraga banjyana he Yesu Katia Kati Katia Kati siye nkwamagaruka ngo kunyumva sigiye nkwamagara nyumva ntiwitabe urambaza iki ari kubundi wowe bose nukubera iki usigaye ugenza gutyo rereka nkubwire mama amashuri yatangiye ariko we na papa ibintu muri ntago mbizi ako mwana wanjye wakwihangana icyumweru kimwe koko ni kishi amafaranga rimwe rashakwa nariko reka turagukunda icyumweru kimwe abandi bamaze icyumweru bingaye bari kwiga aiwe mwana wandabaza papa wawe nukuri numva impamvu wabuzwa n'iki se kumubaza n'undi mwese ko mwa muri kumwe oyo mwana wandamubaza rwose windakarira witurakare turagukunda ntago munkunda kuko namwe muza kuba munkunda ubungu nakabaye kuba nagiye ku ishuri mba ndaho ndasamye papa ararasamye mama ararasamye nge ubusubunge nakora iki ubwo nyine nange ndaho ndasamye kandi ndanashamaje okay kanjye gukureba papa wawe mubaze impamvu itonde kujya kureba papa ikintu cy'ambere cyo kibanza ugashyira mu mutwe iyo nza kumenya ko nabyawe n'ababyeyi nkamwe sha byari kurorera rwose ni mumbyaye cyangwa se nkabi nk'abakajya bankamwe Yesu uvumire tararenga mwana wanje ihangane niko mwana wa urinda uvuga ngo iki ubundi vacances winjiza ngahe winjiza ngahe nkahundi Yesu kagukundiye ukirirwa uryamye mu matelefone reba imisatsi yawe ukuntu wayigize ubu abandi bana ku ishuri bameze nkawe yego wa none ubwo ngubwo iyo ngiyo ni scan ifite ku mutwe Yesu yareka nkubwire wa mukobwa we ntukanshinga n'inyoko niba nangaragariza mama mbonyanga agiye jumva meri junga abanyahorenge nk'izo ngizo nibyo birangira ko nakinye gupfura no mu ishuri ugira sawa nyine hasani ariko ubundi njya nibaza byibuza sha inanga so yagutayeho we na papa Jibuzaza imbaraga abashizo yaza kuba yarazijyanye mu murima akajya guhinga aha ntabivuga ntunyumvira ariko nananiraye ubundi byo bimenya gute umwana imyaka 14 Yesu namaze sha na mwana w'iki gihe ukibaho ibyo nabyo ujye ubimenya kandi ujye umenya ko imico mibi nyikura kuri wowe ariko mwana wanjye ntiwangeze gutyo njyewe ngira imico mibi madamu pasiteri ego mama pasiteri we na papa pasiteri we nzaba mbarirwa umva nkubwire reka ubwo bushinzi bwawe ngiye kugereba so mubazi nawe ambwire impamvu isiko nawe Yesu ngwino hano ubundi mbaze nkubaze wowe kuki wirwa wicaye uri kwa kamena rivari kandi uzi ko abandi bana birwa bakora ubu ngiye hari amafaranga nzababaza ako wirwa wicaye uri mu televiziyo ureba chati wajyuza mu kazi ugakora Erega na nisone nawe naho ngaho uri muravumvu. Nase niba wirirwa wikoreye karayi ukirirwa kugikwa uri kujyana nange ari byo nzanjya gukora. Aba bakobwa nabyo bakora. Tugabanya. Ariko ubundi kambanze nkubaze gudi. Mama na papa bambyariye. Yesu! Ubundi se bajya kukubyara bari bagupanze. Sibyo gute bagutanga amafaranga wo kaza wigira gutyo ubwira mama umubwira nabi. Agatsindo na nisone. Erega uru wa nyoko kuko yaza kuguru wasko wari kubuza ubwenge. Yesu! Cyane rwose. Ntamukaze nkakora wowe urwo kuri chat nta bwenge n'amanota meza zana wajye ukora ubundi ukamenya uko ugomba kujya gukora amafaranga mugari ko iki muga cyasetsuruye ariko gudi uri kunseka harya rinje nawe wazanya ngahera ntabwo wazanya 12 ayo nazanye yose di nabaga ndi mu kazi uri mu masomo uri mu machati n'ibindi zibase nyine ariko nta cyambere cyo reka nkubwire nawe nukaje nzamurira isukari nyoko nagazajya nshingaho na siko na wanshingeho mwese nabakusanye wanjije ako wabaye namaze nyikura kuri mwebwe reka
papa aritonda mama kitonda iyo mucikora ariko ubundi kamanze nkubaza ubundi ni gute ari mushiki na musaza kubera iki tutajya dushyira hamwe dusenyera umugozi umwe tukajya twumvikana icyahe cyose nuko uri muri bwe wiruka uri muri chat ndi mu kazi kose wicaye ureba ama televiziyo ama filme byasotse n'ibiki n'ibyahe wagiye wicara ubundo none iriya televiziyo ni umurato bashyize hariya Yesu igiye n'igiye cyacu Je ni je cha na je ni je cha chore kandi ujumenya ko je cyarangiye kitajye kigaruka nyeneye amafaranga n'inkweto ako nibikoresha ahubwo nkajya no kwishura wakabaye umubwira neza nako akabaye ugiye numukanka reka nkubwire abavyeyi biki gihuta bakambanye sha ndakurahi nani ubwana ajya no kwishura gese batekiza ko yemucikura nyikura kuri mwebwe Yesu umva bro reka nkubwire Ibyo ngibyo nibinde umva bazayama ni batayama bazambona ngiye umwana w'umushikazi ndagaza ndumiye mukoka be nigende Omezwa niki se nundi wowe kuri uwa nyoko yuza kuburu waswerega ariko haramenye nubwenya Nkababyeyi banje koko nkungu bajyagahe ndabasaba makayi wapi inkweto wapi oh nagira ngo mbasabye nk'agasambusa ishwi bigira nk'aho batanze ariko rero nimba bashaka ko nzajya ku muhanda sha ndakurahiye nzajyayo kandi nzahangana nabo urabona mama ndamubwira ikikubita ongo papa nawe ndamuka mugiyeho cyo nzi cyo papa nari buve mu nza ndamwica aho bwe reka ngende pastor wicara aha ngaho ari kumpata ibibazo ngiye nyine obere mu telefone uri garamiye umwana yaranyishye neza neza Abantu mpagaze hejuru yavuga ngo Ese ubundi kankubaze kuri pastor abantu bose bemera kuturisha bigakunda amafaranga yashiranye Nuzi ikibazo gihari ni iki Umwana ashaka amafaranga ishuri cyumweru kirashize abandi bana bari ku ishuri wowe wishariye aha Ora ntirabona uniform ibyuma byakora nabi byarapfuye nshaka kugura ibindi ngo mbona amafaranga mwarize ukanira mahani Ese ibyo ngibyo urabimubwira urabubwira ibyo ngibyo arabyumva Atyo minerve tabonetse niyitara aho ngaho Ndamugira mu bya korona gara amafaranga ndabona kubanza ibyo ngibyo bimpesha amafaranga ngo nge kuhera kuri kera gikobwe kicyohe Yesu aho ngo nago mbyemeye nago mbyemeye Eh noneho nge muha amafaranga y'ishuri gusenga bihagarara Oya ntago byahagarara ariko cyacumi Merutse kuri mu gitabo cyawe ni benshi bagitanze Eh ese buryo urankontoro Namaturo urangenzura wowe Njewe muha amafaranga ajye ku ishuri Ntayo muhaye Uyashira hehe ubundi Ntayo mfite Eh papa nyeneye kujya ku ishuri Kanshingeho Yesu Chazwa honga Ukomeza umvune n'uduce karo amdaye Yakubyaye Wasana nyuko arakuzananye cyakanyuzana kugama imvura bigahwaniramo Yanzanye cyane byakarugaga kwinini gatarama hanze umuneza Aya ubundi imica ku ironi yihe kuburyo uzusakuzaho yabuzwa n'iki Ariko nawe uce muri bintu uce muri amafaranga ishuri yamuhe kugihe urebe ko kumenyera gutyo Ariko ubundi kambanze ngo baze papa ubundi wambyaraga unjyana mugiye kunyishura ishuri mugiye byakunaniye wambyaraga unjyana Nayo bye nyine nzombyaye umuntu kumbe mbyaye igisima muhirimbiri uraho gusa ubwo nyine na iyo ntera mana ngo nyakungarye ngo kwa mututsi ya ntutse kandi umutukana yo kwa na mututsi aho gaba ko rwa mu ngwe mu pastor yambere byandi byibikara ya wintu mwese ati Yesu hasoni ubuze kindi wakwambara n'akose pastor nani musore kuri ese tuba babinguriye eh nshinga utujya kunzanira ibikara yisu kavuga gutyo hasoni wabuze bindi wakwambara umva ayo ni amatiku yanyu mugabanya aho ngaje nyene yo kujya ku ishuri numurongiye kuyashaka Nyene yo kujya ku ishuri mama naha ubimenye nyene amafaranga yo kujya ku ishuri ikiriwe ikiri papa ndagaswe na numwe uri bunza muri izuru umunsi ndabona ndagaswe Hello nyine yewe ako se wambure nyi cyubundi sa amafaranga uri kuvuga he naye guhanye atokeze ngenda kubwira ngo nimba amafaranga yaguha he ntacyo mbuzere Oya wenche menshi oya 80 sinayabona niba nabona 150 Ayo naye guha nyine Isira hotel gutwaye iki Oya guhindagura ma hotel ntaga ari byiza ni umutano ngenda yaguha Eh wowe ntaga ari cyane amasanka 2 gusa duhita twigendera Wandaya Ako oya ntabwo nerenze nimba 150 ngirinze hari iki nurangange mite mfatiraho nze tubisoze nta bindi bintu rwose ah winzamura nge ntabwo ari kibanza ndi kugura Jesus is Lord ye ni bari bimwe ndabyemenye Betera ho Yeah
Papa, uri kuvugana ninde yangu ugiye kuyereza amafaranga wabuze amafaranga y'ishuri ugiye kumereza. Ubonye yo kwishura indaya ubuze umunyeshuri. Pastor, ubuze amafaranga yo kwishura umunyeshuri. Ubonye yo guhunga indaya? Yesu! Uri imbwa? Yesu! Bi yigisam. Tukanyokwe n'iminsi wa muhirimbiri.